nk'ubu perezida w'u Burundi watuba bari ugafungura ukumbuye indagara se basi wenda ibibazo bya politike sibyo ndabizi uko bibaho nta nubwo nkunda politike sindi bunayiva yafunze umupaka umugabo ari hakurya n'ukuri ko imana birano byabangamiye abantu bafite abashinzwe Perezida turagutakambiye bancira aka kantu bakakohereza tubabarire pe dore niyo mpamvu byose biri kubaho nuvuga ngo maze umwaka umwe uvuye muri ADPR oya ADPR maze imyaka myinshi narayivuyemo kuki wayivuyemo barantenze niho kunyiruka byanyabyo se ndatenze ngiye muri ADPR uratenze muri ADPR wakoze iki nibura sari akantu ujya wumva muri we kigeze ntabwo bishoboka nababwiye ngo impamvu bidashoboka papa savaza amabi yanjye menshi hashize igihe kinini ibya mbere ubivuyemo kandi amahirwe ya mbere siyo yanyuma sabe abantu benshi mpura nabo bantereta nenseriye uzi uko abantu nka barabahanurira abantu bagashaka nareko njye uyu mugabo ngiye kumutega iminsi n'imana imbabarire mbisiga hariya nkigenda dore impamvu byankurikiranye no kwerisa kamera sinzagaruka mu rusengero ADPR wayivuyemo ntabyo nzavugaho wapi ariko iyo ushyizemo ngo icya mbere abanyafurika twizerera mu madini sibyo nawe rega wagiye niko babibonye ubwo nanjye uzika ariyo mpamvu bagufata nk'umuntu wagumiwe hakunda nagumiwe nari nshaje ntarongoye none bibaye ngombwa ko aribo banyisabira urukundo burya rero impamvu itakugeza i Kigali wirira ku Ruyenzi yego giti amafaranga atakubaka inzu uyubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se Yes, reka nzuze kandi mwifurize ibihe byiza ukuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima ari neza cyane niba utameze neza niba udakomeye niba hari utagenda mu buzima bwawe ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo niko bigenda genda uzanire mama Safa Fanta Coca ikonje niba utameze neza uyu munsi ejo bigenda neza kubera Imana nta mpamvu yuko wijujuta wiheba ugera ubwo umva ko birangiye haracyari ibyiringiro ko ni igiti cyatemwa mu Kristo mama Safa bavuga ngo iki cyakongera kigashibuka ndi kumwe n'umuntu witwa mama Tava akaba ari umwe mu bakinnyi ndi kumwe na mama Safa niwe tugiye kuganira mbere yuko mwakira ndashaka kubabwira yuko twebwe dufite Isimbi Pictures dufata amafoto amashusho meza bya hatari sibyo nange ngiye kuvuga defo yanyu akorekanye iceceke defo se ko ruko hanze ko bagufirima uva mu modoka ngo baraza kugufirima twica hano gusa ndaje mbegereho umuntu ukeneye Isimbi Pictures yaduhamagara kuri 0 7 8 3 1 3 1 mama Sava umeze neza ko utakinyita mama Sava uri mama Tavanye mama Sava umeze neza ndashima imana biragenda cyane nuko ibintu ni fresh alhamdulillah okay sawa cyane mama Sava rero n'umukinnyi wa filime ndabizi neza dushobora kuza muri brag ntara kuvuga n'umukinnyi wa filime ubimazemo igihe benshi mwamumenye muri papa Sava ariko hari n'izindi yagiye akinamo ngira ngo aciye muri Seburikoko sibyo akaba yarakinnye muri filime zitandukanye uyu munsi amaze kugira izina rinini muri sinema uretse gukina filime mama Sava akoreshwa ishusho ikoreshwa mu bikorwa bijyanye no kwamamaza kwamamariza ibigo binini ukaba ushobora kumwifashisha nka marene wawe sibyo nta muntu wabera marene uye kandi ejo muri uyu mwaka nzaba marene kabiri umwaka ushize nabaye marene kabiri abaguhitamo ngo babere marene bagendera kuki muri iki gihe ngo basigaye bareba ifoto cyane icyo ni kimwe icya kabiri ndakivuga nyuma icya kabiri ni amafaranga ni ukuzamutwikurura neza ariko abantu ngiye mbera marene
bari aba best friend banje ariko uwo nzabera amare nejo bundi numuvandimwe wanje Crenia oya wewe numuvandimwe wanje tuvukana nonza Crenia ni wamubera amare ne burese bya matchinga nzabera igikara nzabera ni igikara asa n'unsumbaho gato Crenia ni nzobe harya Ninzobe ni igitonore mutongo. Ahubwo ni igitonore ariko si inzobe. Oya ni inzobe Crenia. Oya Crenia cyeretse amafoto niyo mugira inzobe ariko ubundi Crenia ni mwiza gusa. Crenia ushatse kumbwira ko ari igikara? Oya mvuze ko ari igikara se? Nese ni imibiri yo. Yemvuze ko ari mwiza. Urabihakana se? Niba Crenia atari inzobe. Uri iki? Ubwo ndi iki? Uri mushiki wa cita. Mama Safa ikaze ku Isimbi TV. Urakoze cyane. Nari mbakumbuye abantu ku Isimbi TV. Nazo twari tugukomboye. Ariko noneho uyu munsi waje mu buryo buri speciale. Gice. Cyane pe. Ubuhe. Uzi ko waje mu buryo buri speciale. Mbuvuge cyangwa urabwivugira. Ubuhe se naje, sinaje bisanzwe se. Naje meze nk'umuntu utorotse. Waje mu buryo buri speciale. Mbuvuge. Mbuvuge. Iby'imodoka ntabyo mvuze. Je simbivuge nkavuga ibindi. Se we ubundi modoka yange nge rero Sabe yambwiye ngo ngenda kuri moto ngo itwikire. Sabe wajumba barira kuko. Muranzira. Ni modoka idatanga ari ifuti. Hafunga kurugero ko kwa shoferi gusa. Ibyo nishema wabivuza ko mwasigaranye inyuma ntabwo mbizi. Sashema urabeshye. Hafunga kwa shoferi gusa. Ibumoso. Ubwo uravuze ngo imodoka. Umuntu mama Safa yahaye ifuti adumanika gatoki. No kuri umuntu nahaye lift muri ko umuntu mama Safa yahaye lifti ashaka kwandika amanika gatoki mfite nk'imodoka nini ya dani ushaka gusanga afuta afati yampaye lifti ari nko muri 91 icyo gihe ako se reka nkubaze ubundi warebyo ni imodoka yange ngendamo ngiye nyine nese ko nabonye ko shema tubwiye ko afunguka urugi rumwe kwa shoferi abandi binjira rahe afungura urugi arayishema cyangwa kutambwiye ngo ngufungure shema irafunguka se koko yagusebeje yansebeje Neo ko nasitse tugukumbuye mama Safa. Ya narimba kumbuye nuko. Biragenda? Sha biragenda. Ndashima Imana. Amakuru y'iminsi. Ndaho. Ndaho nuko ni nacyo nshinje Imana. Niki kitagenda se ngo dushake umwanzuro. Ikintu kitagenda. Maze iminsi meze nkaho ndi depressed. Wara nabyanditse kuri status. Yego ma. Ngo uzi uko numva mfite depression. Nuko ni nayo mfite depression. Mu byukuri urabivuga tugaseka cyangwa tukabigira urwenya hari utuntu abantu basigaye banyuramo dusa naho atari ibihe byiza akibaza ko byagenze cyangwa akaba tumva uko byamugendekeye ariko washishoze ugasanga ari nka depression cyangwa se ikindi kintu runaka kiba ku muntu gifitanye isano na depression yewe ubundi ukuntu mbaho ntabwo njya nicuza nta bihe na bimwe njya nicuza ariko iyo ngeze mu gihe mbona ko nsa n'ugihagazemo ngenyine ampisi noneho nabakambaye hafi aribo bari kuntera amabuye mita mbona ko ibintu bya ingoma zahinduye imirishyo mbona ko nyine ibintu abakaraza atari babandi atari babandi bahindutse iminsi ishize rero minsi nkinga ishize yari ishumva ahubwo habayeho imana ari gutora amashashi njya kugendekeye gute mama Safa kise ntabyuzi oya biriya se ko ari ibintu byiza byo mwijuru sabe wambabari wambabari umukozi w'Imana kuba yakwerekwa ko ibyo ngibyo byo ntagari byatari nyere ashaka tubwire uko byakugendekeye cyako zereka nkubwire ikintu ushaka kwisabira abantu social media ntagari nziza ariko nana nziza ariko igihe ubonye umuntu asa n'uwa naho social media yamuhagurukiye ntuzihutire kumutera amabuye kuko 95% bagutera amabuye batazi impamvu cyangwa batazi ukuri ku ruhande rwawe ibyo rero nibyo bituma umuntu ababara niba sabari we nari gusanga nkambwira sabe man ngira inama y'ikintu nakora ngasanga arimo kumbwira ngo man uri igicucu rimwe ibyo ni ibiki ngo ibyo ni ibiki bawe nabira ni ibiki wowe wemeraga kuri uskwita wumva wagira ngo nk'abantu mubana ntagari nge ejo bundi nibwo nari ndi kwicara ndavuga nkavuga ngo ntaga abantu nshobora kwambana n'abantu batari abanyabo nkuye kubana nabo ariko naje gusanga atari byo nanone naribeshyaga abo ndi kumwe nabo nibo banyabo ariko igihe kigomba kuba nsobanurira kandi nkagumana nabo wageze kubyandika kuri status yawe ya WhatsApp nkeka ko umuntu ajya kubyandika ari uko hari aho bigeze yes nari mbabaye
niki cyabaye trigger niki cyabaye imbarutso yatumye byandika imbarutso y'abiri ibintu byose ni video yagiye hanze ako byabanje kubera mu rusengero iriya video rero reka mfasha abantu nanabakore mu rujijo iriya video ya bintu byabaye mu kwa 12 ntago ari ibintu byejo ubundi ngo wenda ni byabaye mu cyumweru gishize cyangwa ibyumweru bibiri byabaye mu kwa 12 bamara kumbwira biriya bintu byose nabasabye ko babikuraho uwo munsi ntarahava mu rusengero yego negera pasteri kwa kundi abantu baba bari gutaha ndabwira mfasha biriya bintu bikureho kuko bigeze hanze ndabizi ko byari ikintu kinini mfasha ubikureho man yanze kunyumva pasteri aravuga tereka hashye yanze kunyumva kugeraho nyine bibaye biriya byose mwabonye icya mbere cyo ibintu yampanuriye ni ibinyoma ndaje tubigereho mama saba yego biragenda muri sinema se urutagiye kurakara reka ngusubize ibyo sabe banza umwe agafanta imwe fantasha unarimba wawe koko kandi burundi hari abantu benshi bagukunda nk'ubu perezida w'u Burundi watuba bari ugafungura ukumbuye indagara se basi wenda ibibazo bya politike sibyo ndabizi uko bibaho nta nubwo nkunda politike sindi bunayiva yafunze umupaka umugabo ari hakurya ni ukuri ku imana birano byabangamiye abantu bafite abashinzwe perezida turagutakambiye bancira aka kantu bakakohereza tubabarire pe dore niyo mpamvu byose biri kubaho asabe aho kugira ngo mfashe gusaba perezida icyo kintu babunze umupaka hari abasheri bari hakurya ariko kurimo amasava niko bimeze ariko reka nkubwire wenda hari igihe ibintu biba bitagenda neza ariko perezida nawe yakica akibaza agatekereza kuri mamasava ntantekerezo ngiye natekereze abagabo bari i Burundi bafite abagore mu Rwanda n'abagore bari i Burundi bafite abagabo mu Rwanda aba bantu babayeho gute kandi perezida uhora udusaba kwihana tugakizwa ubu wakizwa ute umugabo wawe afungiye hakurya nawe uri iriya nuko muri sinema reka tubere aho duhere mu kazi hanyuma tujye mu bindi nyuma bimeze bite akazi biragenda urateganya iki akazi biragenda ndashima imana hari ibyo ndi guteganya hari buvuge nona hari ibyo ndi guteganya ariko bimbwire turabikuramo nta kibazo oya wowe nta kintu ugikuramo koko umpinduye muri ndahabireme muri ndahabi mutangira ikiganiro akubwira ngo aka ndagakuramo nk'umuro agahita karekeramo akavuga gutyo ndamusuje ndabonyeshere muri Canada ariko se ko horana na Dumba shera afite ni uwe bavuga ko ari umugore watwaye Irene muri Canada kandi umugore bahorana kumva umwe hari umuntu baba bari kumwe buri gihe umugore Dumba harya nari ni umugore sinzi none se bavuga ko Irene yagiye muri Canada asanze umugore sibyo nta na rimwe ndamubona habe ngende bose na mu postinga nge se naba mbibaye none se waje ufite umugore Dumba muzu kazagira amahoro ako se wamugani ntabwo biba Irene bira bintu ni bira bintu ni prank iyo ni prank pe none ni igipindi ndanamva ejo nabonye wawo nduvuga ngo umuntu Dumba z'umugore we arahangayitse nawe ubwe ntazabe ngo aramenya baba Dumba yagize umugore umwe wa musiramu kazi yari umuyisiramu umugore we nzi ni umusiramu kazi wari hakurya Nyamirambo Muyisilamu kazi Dumba nta muyisilamu kazi wamwemera ariko Dumba ararenze arenze hese Dumba ararenze abona afite n'abagore nk'igihumbi narenze iki ejo ndara ari gukorana ikiganiro na Irene ari kuvuga ngo muri kumva n'abagore banjye bari gusa arabeshya bashyizemo amajwi muri bahagarondi nyine bayongera oya Dumba ntabwo ari kwamusanga ari wenyine ariko na wa wundi baramumushyingiye witwa Ndehari Natasha Ndahiro ariko we byari bityo udufaranga yavanye muri Canada ko gutema ibiti ngo twashiriye kwa Natasha yese shinga business
Ako shaka kujya amafaranga. Kwibwirira muri cinema tove kuri Dumba na gina tabwira abanyarwanda. Ya muri cinema biragenda. Ndashima Allah. Subhana wa ta'ala. Subhana wa ta'ala. Imana yabigenje neza nyine. Aho bigeze no kuri ndashima Imana. Yego. Hanyuma rero mu minsi yashize habaye ibintu byateje ikibazo hano hanze kugeza ubwo ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru gihamagaye Papa Sava kiti ngwino dusobanurire gahunda y'ubukwe kandi nibyo kuko byageze aho abantu iriya video iri kuri Facebook iriya video abantu bayihananye kuri WhatsApp iriya video nta muntu utayibitse mu rugo mbere yuko amakuru agera barabanza bakayireba sibyo iriya video iri mu nsengero iriya video iri kuri Instagram sibyo kuri za TikTok video iriyo byaje gutubundi Jewe nagiye gusenga. Hari hano nubwa mbere nari mpageze. Ubundi usanzwe usengera? Buri rero hari umuntu ninde bavuze ngo asengera kuri YouTube ngo ni ngo niyo church yiye. Hari umuntu usengera kuri YouTube? Eh ngo kuri YouTube niyo church yiye. Kandi arahari pe. Ariko nimwibuka ndamubabwira. Yewe ntago nyine ngira urusengero mvuga ngo uru rusengero ni rwo mbarizwamo. Ariko nabatirijwe muri ADPR. Nakirwa wabatirijwe muri ADPR kuhe mudugudu bwo akumukenye hano hakorite kugisoza aho mvuga eh uri mu ADPR njewe ngende umwana umwe Brianne nawe ni mu ADPR Rocky ni mu ADPR mama Sava ni mu ADPR ya Rocky ni mu ADPR business sure ijana ku ijana nari nasana no mu ADPR nwe ni mu ADPR eh hariya we ni mu Adventist umunsi wa karindwi ariko hari ariko utakijyayo Niwe yafashe umwanzu. Hip hop umenye nawe umwadepe. Umuki? Uririmba hip hop umukobwa yitwa Ndera. Niba ari Nessa. Ako Nessa wapi? Wapi we? Bitikira se. Comments. So urumva rero nta. Wabatirijwe muri ADPR? Ariko nyuma yaho minsi yashize itari myinshi. Nakirwa muri Bethesda Holy Church kwa Rugamba. Mu kimweru gishize. Hashize umwaka nturashira. None hari ko. Nuvuga ngo maze umwaka umwe uvuye muri ADPR. Oya. ADPR maze imyaka myinshi narayivuye. Kuki wayivuyemo? Barantenze. Niho kunyiruka. Bya nyabyo se? Eh ndatenze ngiye muri ADPR. Uratenze muri ADPR. Wakoze iki? Nagiye muri filime. Nago. Urabeshye. Nago muri ADPR babyemera. Iyo umuntu ajya gukina filime ari muri ADPR bahita bamukuramo. Mama Jarine ko yazikinagaze. Teka niba byaraje ubu ngiye bantenze 2017 uzira kujya muri sinema eh sinema ntago byari byemewe nicyo cyankuye muri ADPR kuko nubwo nasengeragamo ariko nta kazi nagiragamo kandi nari mbonye akazi warateranaga gusa narateranaga nari n'umuririmbyi mwiza nakaye gakora sigari kuza mu mutima wawe none ntako harimo amatiku mu mutima wawe uzuriranye mama atiku ehe uwo musore mukupe ariko ni n'umusore n'ukuri kwese mukupe nyine bose barambaza iki mukupe nuko rero mara igihe ntafite ahantu nteranira ariko njya kwakirwa kwa Rugamba ko nawe njya amasengera ariko sinavuga ngo nyine ngo ndimo cyane ibyo nta handi hantu nasengera niko kujya mu rundi rusengero nyine ko hari ahandi hantu njya nteranira aho kwa Rugamba naho waje kuvayo ntabwo navuyeyo ndahari ahubwo ni kwa kundi uvuga ati wenda uyu munsi uyu n'uyu hano barasenga mfite umwanya reka njyeyo narakubonye na tentire aho ngaho nyine komeza sora ufite tentire utari iyi ngiyi ariko bati ubukwe budasanzwe buraje uti haleluya komeza ngo niyamamare cyangwa ntiyamamare uti yamamare ehe so njye rero nagiyeyo ntumiwe n'abafuti banjye basengerayo jama rero Pasteur ahindutse jama. Ni pasteur. W'umujama. Ako ni umujama. Uzamureba bafite soga ziri hejuru y'iza. Njya gusenga bisanzwe arampanurira. Ariko kumpanurira. Pereka nk'umujama. Ariko bitangira wari wafashijwe. Ntago njye mfite uburenganzira bwo guhakanya umuntu ibyarimo. Bigitanya nyine avuga ati mbonye.
torero manure cyangwa nececekere kigeze numvaga agiye kuvuga ibintu by'ubushiti nk'ibyo eh nange nari nsigaje kuvuga ngo wowe na papa sava muzabana ariko isezerano ry'Imana nahamenye ukuntu rusora aho kabyara ariko se ubundi reka nkubaze sabe wowe bantu turubira ukuntu eh wigeze usengaho kinsenge eh wewe wowe umukatolike naguzi cyane ako mama sava naguzi cyane ibintu by'ubuhanuzi njyewe ndashaka kubaza uriya mu pasteli amfasha nsubize Imana ni nyimbaraga nkeye yo kutamenya izina ry'umuntu ku buryo inkingira papa sava ntinkingira nitegeka gratie ako papa sava ni ryo ryamamaye ura nayisigaye mwita papa savereka Imana ubikwita mama sava jewe reka nkubwire nago mpanura nta nubwo nzi uko bahanura ariko kiracyo rwose kiranyagisha ni icyunyoma cyambaye byaje gute rero byaje gute senge ko yampagurukije wenyine aha tubwire uko byagenze muri church muri church yarampagurukije bisanzwe arampanurira ngo mbonye uko bw'igitangaza ngo we na papa sava amaze kumbwira gutyo nataye control nsubira inyuma mbwira abadiyakoni ngo nimumubwira aceceke biriya bintu abo ndi kubibwira nkabona barasekaho ku nyuma bati haleluya nkabona ashabira bashimisha akumana yanjye noneho mbonye ko nyina ndi kubibwira batari kumva ibyo mbabwira nabo bashaka ko hashya eh ndavuga reka ndeka avuge ko nta burenganzira n'ifite bwo kumucishekesha nta mikoro nari mfite ikindi byari bigoye gusebereza umuntu mu rusengero rwe mubwira uti iyo mana uvuze urayibekeye ari ubwa mbere mpageze none ahantu buri ahantu menyereye ashaka kubwira umuntu ati ceceka ibyo ni kuvuga ntibibaho ariko hari ahantu byari bigoye ko ngira ikintu mvuga na kimwe abantu rero bavugaga ngo amakomenti menshi nabonye ngo babonaga nishimye ngo abimbwiye ariko nanye bibona nabonaga hariya se niki cyari gishimishijemo mu bintu bari bambwiye niki cyari gishimishijemo inkuru nziza yiki yubukwe ariko yavuga undi mugabo wari kubyemera atari papa sa reka nkubwire umuntu wese w'umuhanuzi niba uri n'umuhanuzi ugomba guhanurana ubwenge mujye munasaba Imana ibaho ubwenge sinigize umuhanga muri byo ariko nanone ntago ngomba ntago numva ari byiza ko umuntu wese yamfataho ijambo ngo wampanuriye wowe urinde se umuntu wese avuga icyo ashaka ngo wampanuriye arangije nyuma arampamagara arambwira ngo YouTube yabo ngo yagize abantu igihumbi ibikomere tubangana habuze gato wambwire ngo ngiye ngo washatse uburyo uyishe sharing mbere mani naranane nyine numvaga yuko uwo mukobwa ajyaga bimpa habipostinga ariko mani abantu baravuze ngo ni prank ngo twakoze nta prank nigeze nkora n'uriya mugabo sinari nziranye nawe nejo yahamagaye abanyamakuru bamusanga ku rusengero arababwira ngo arabaha amafaranga wamuvuge neza uhereye kuri 10k oya yari ijana njye narayemeye yari ijana wambajije ngo nta munyamakuru ukeneye 10k yari kwishyura oya ntabwo nanditseho 10k ahubwo abagiyeyo yarababwiye kuko nibo bampamagaye bari kumwe nawe ndanabatuka kuko ntibari bambwiye di iyo bambwira ngo tugiye kurya mu pasteli amafaranga nari kumbwira nta kibazo noneho bakarya amafaranga kuko n'ubundi nari kuzaza ku isimbi nkabivuga havugisha ubu bana yariye nanjye wayampanaye pasteli yitwa nde mbazi ngo ni nka Jean Berick Imanzi pastor Kim Walai Akim atari nibura Akim si Islamura hagiye Akim nibura hanyuma abaraguhanuriye muri wowe wumvaga bimeze bite akakikubwira ati ubukwe na papa Sava mani nicyo kintu cy'ambere cyambo warinze hari ahantu numva nyine numva birabishye mita numva ntazanasubira nagiye yo rimwe mu buzima bwanjye ndasubirayo none se mama Sava kuki uretse n'ubuhanuzi abantu benshi bakwegeka kuri papa Sava kugeza ubwo noneho n'Imana inyuze muri uwo mupasiteri kamubwira ati ubukwe na papa Sava papa Sava turakinana ntago dukundana ntabwo twigeze dukundana nibura sara akantu ujya wumva muri we kigeze ntabwo bishoboka nababwiye ngo impamvu bidashoboka papa Sava za amabi yanjye menshi reka da none iyo ndi kwigaragura ngaha ku makamera ngo nazanye abashari ntago ababireba ibyo ngibyo ni byo eh aha sinari mfite shari se ntitwaje aha yego none se
Regiturufi kuramye ndi mama sava. Iyihe. Kuburyo mu myaka 5 tumaranye yabuze umwanya wo. Gani kuramo set. Yabuze umwanya wo kuntereta akaba abanye umwanya wo kuntereta ubu ngo. Papa sava no muntu dukorana. No muntu. Wa hafi yanje kuko tubana mu buzima bwa buri munsi bwo gukina ntaga ari sheri wanje. Hanubwo nigeze nkundana nawe. None se byamera bite mukundanya ubundi. Ibi ariko bimeze bite bibi. Reka byahanuwe n'Imana. Eh? Byahanuwe n'Imana. Noneho kuntu nibunzi neza. Urabizi ko mfite sheri ntaceceka. Ubu ngubu uhari tuzi. Sindi gusaba ko afunga. Ari hakurya y'umupaka. Ba rwose Never not fashion. Ari kureshere. Eh. Mu byukuri bigisohoka nubwo turi kubiya buraga ariko byateje ikibazo ari papa Savana ubwe radio Rwanda baramutumiye babimubaza babimubajije jo ni kwa gatandatu nawe bamubazaga nkaho batekereza uko ibyo bintu koko hari relationship iri hagati yawe na papa Savana ntayo cyangwa se umuhanuzi akaba ibyo yabwiwe bishobora kuba bigiye kuba bishingiye ku mubano wawe na papa Savana ahubwo ngo hari abatekereje ko ngo kongo ngo nshobora kuba nshaka papa Sava ngo ngaca mu bahanuzi bro oya pe shawaka oya namwe uriya musore ko ari w'igikundirora none se n'uwo igikundira ku buryo najya kumuhanuza eh cyane oya shawe oya rwose njenge guhanuza umusore shasa bereka nkubwire nta diri ndimo ndi sakintu ariko nta nubwo mbabaye umugabo rwose mu bintu mugomba no kumenya simbabaye umugabo ubabaye iki rero ntago mbabaye umugabo imyaka mfite inyemerera gushaka cyangwa kudashaka cyane cyane ko nashaka kudashaka byo hoya uyi cyane cyane ko nashatse none se mama Sava kuki wanga papa Sava nyuma yuko Imana ivuze njewe mu bavuga bavuganye wigeze umva mvuga ko nanga papa Sava oya ndavuga byo kuba yagira iriga nakubwiye ngo papa Sava erega buriya mama Sava arazi uburyo atanyemera reka Papa Sava ni yakwemera subwo urumunyamabi bingana gute? Ntabwo ndi umunyamabi. Niba mbwiye umuntu ngo mvuye ahandagiye, ugiye ngiye hana, ujyanye nande na she. Subwo kuko ari wowe. Sana musore mubi babuze abakobwa ku buryo nyirukaho. Kuki zo muhanuzi ari mwebwe yatekereje? Yarasaze. Ayiwe. None se mama Sava. Mu nshuti zawe hari wari waganirije kubera yuko bari abahanuzi, abantu barabamenye. Aguhanurira ibintu bitewe n'abantu bamuhaye amakuru. Ushobora gusanga mu nshuti zawe harimo abamuhaye amakuru apfuye. Yikize. Yuko ngo wowe na papa Sava ibyo ngibyo. Ariko ari amakuru apfuye. Ikintu kimwe kuko bashingira ku makuru yawe baguhanurira. Mama Sava iyo mfite sheni ndabipostinga. Icyo kintu ntiduhora tugipfange nawe. Iyo mfite sheni ndabipostinga. Senda gushaka. Ntabwo nshaka ariko ukunda kumbwira ngo ntukajye postinga sheri. None se ubundi sheri wawe ni uwuhe mama Sava? Sheri wawe ni uwo turi kumwe uyu munsi ari hese ari Burundi sha ari Burundi ndanamukumbuye urumva niba nyine ushobora gusanga hari inshuti waganirije cyangwa se yatanze amakuru atari yo naganirije kuri papa Sava yego sha kereka wenda ariko dufite abantuza benshi dufite abantu benshi niba abantu bariho bakora amafilime bandika amafilime banahimba n'inkuru hari ahubwo ni ifoto nabonye wambaye ivara papa Sava nawe yambaye kositimu nambaye ivara ihari ahubwo bafashe amafoto ya Clarisse barayagira badushyiramo oya bafashe imitwe bafata ubukwe bw'abantu badushyiramo bashyiraho imitwe ya papa Sava na mama Sava uzi ko nk'umuntu utazi gushishoza ahita abona ari byo ariko biriya bintu byarambabaje imana byarambabaje ni ukuri kw'imana ibidashobokera rero abantu imbere y'Imana birashoboka yego pasteur wese uri pasteur ndesabe sawa we none se waguhanuriye ni muntu ki mama Sava uti ntago mbabaye umugabo n'ubyo mbabaye ntago mbabaye umugabo ntago mbabaye umugabo wagira ngo hari ikintu gisa naho kiri ku mutima wawe kitaryoshye kituma none ahanga udashaka umugabo reka nkubwire sabe nakubwiye ngo umugabo naramushatse namushatseho ari ngeze imyaka nyine mfite imyaka 28 ufite imyaka 28 ngeze iyi myaka z'uko ndusha ibiri we ngeze iyi myaka ntarashaka ntarabyara naba mubabaye pe ariko mfite 28 mfite abakobwa babiri
ubu nta mugabo ushaka sha reka nkubwi azaze cyangwa azabyihorera cye nta takiri umugabo mfite ntagara ukwihenura n'imbere y'Imana iyo umukeneye bigenda gute yo wumva muri wowe umushaka ntabwo nyamukenera ko ntawe mfite ni ukuvuga ngo abantu badafite ibiryo ntibajye basonza ntibise wasonza ute nta biryo ufite cyangwa ufite ukugaburira muri make abantu bagira inzara ni abantu bafite ibyo kurya ntabwo wasonza utari bujye guhaha uwo munsi ngo bishoboke usonza kuko uri bujye guhaha bivuze ngo wiziritse umukanda ku bagabo rero yego ko urabona bakavuga uti wa mugabo igendere nyine nta kundi babona nk'abadamu bagenda ko wagira ngo warakomeretse murashaka gutekereza nakomereka se ubu ndi single ubu nyine nta mugabo mfite nta gikomere mfite nakora ngo ndi single mfite sheri oya sheri wa uriya musheri we ntabwo twabyizera cyane ukuri kw'imana ndabona wigeze urugo mama sava kandi burya kuba warigeze urugo ukaba ufite n'abana ngenda bikubahira abana bawe nkeka ko aricyo kintu gikomeye ufite mu buzima bwawe ubundi nicyo kintu cyonyine ncungiraho yego ariko iyo umuntu yigeze urugo akavuga ko yumva atagikeneye umugabo umuntu ashobora gutekereza yuko ibya mbere byakubereye bibi byakubihiye bigatuma nyine n'ubu nabwo abahanuzi ko bwarakubabaje ntagara uko bwa ari ubuhanuzi bwabayeho sibyo wagira ngo hari ibintu byagukomerekeje mu rugo rwa mbere ku buryo wumva nta obviously none se nta cyankomerekeje naba naravuyeyo kantekereza ko icyo kiganiro nagikoze hano ku isimu narakomeretse mva mu rugo nyine mfata umwanzuro wo kuva mu rugo kugira ngo urusubiremo wumva hasabwe iki kugira ngo icyo gikomere gishire kugira ngo igikomere gishire yego icya mbere nzabana n'umugabo mfite amafaranga ufite ayawe ntabyo kuvuga ngo urabyuka ngo urumva umunyu washize isukari turwanire bitatu ngo wakoresheje amafaranga menshi ngo igihumbi cyari gusaguka ataya 700 yagiye uwo singe urashaka kubanza gukora ikofi nigera hidahini kuzashaka umugabo ukuri ko imana sinzashaka umugabo tuzarwanira 5000 mu nzu urashaka umugabo uzitegekera rero muse mu byo mvuze harimo gutegekana mvuze ko ntashaka umugabo tuzarwanira amafaranga adafatika noneho nambwira ngo sheri ko wakuyeho miliyoni ariko ndashaka wa mugabo nzajya nkuraho miliyoni ntabimenye nyine kumva ko ari ibintu ari umusaraga akumva izo miliyoni ebyiri zavuga ahe wazivanyeho oke nazigurizamo ikarita ya telefone akumva ntarebe akumva nta kibazo iyi imwe n'igice twagiye kuri galaxy twayiririye nge n'abashuti nasohokanye sabe n'abashuti miliyoni akavuga ati ya nta kibazo sinari nanabibonye akibaza umugabo se akakubwira ati ko nagusigiye 5000 cyari gusaguka kiri hehe igihumbi bro emwe ariko umugabo araryoha ese wowe yarakuryohe kuba mufite ariko waramwigeze ngiye reka mbabwire ntabwo nigeze n'enjoyinga urugo nubatse urugo igihe gito cyane gishoboka gito cyane bishoboka se ubyara babiri sabe ikibazo mbajije urakize cyangwa ntacyoze nyine ufite igisubizo cyacyo cyangwa ntacyo ufite ngiye nubatse urugo umwaka n'igice erega dufite abantu barenga miliyoni badukurikira uwo munsi yagiye twe dufite ibihumbi ijana ariko icyo kiganiro kiracyariyo ngaho komeza Happy one MWE hanyuma ngira happy birthday hanyuma iyo tumira abantu bose ntuntumira bumve none se mama Sava n'abantu bose nzagutumira ibyo kunyigira bose wigiye nzaguhamagara ubu ni urw'ubukire amafaranga urafite ari eh do hari abantu batabyumvise cyangwa se batabimenye ku buryo umuntu atarabimenye ngiye nabyaye ndi muto nzara umwana w'imfura nyuma ndashaka urugo rurananira none barabimenye none rero nubatse urugo igihe gitoya ntabwo nigeze n'enjoyinga urugo ntabwo nzi nyine ibintu byinshi byiza byo mu rugo nkeneye kuzabimenya nyine nk'enjoyinga urugo nk'imyaka nka 30 aho ya burundu ahubwo kubera icyo kuvuga ngo imyaka 30 hariya mfite ingahe burundu ariko uzi uko wagira ngo ibintu byo gushaka byakuvuyemo igihe cyose ahantu bivuga ubivuga ari brag ntabwo mba numva nyine ari ibintu biri hafi kuki bikujya kure kuki byanze hashize igihe kinini ibya mbere bivuyemo kandi amahirwe ya mbere siyo ya nyuma sabe abantu benshi mpura nabo bantereta nenseriye ku buryo benda kuzaba inseriye cyangwa nabo babera ani serious
nanjye ntibyabura kuko nanjye mfite condition twanje ariko mbonye umuntu uri serieux ushaka kubaka ariko nkabona ko nyine turi mu murongo umwe naki cyambaza kubaka abantu benshi batekereza ko amasafa yatinze gushaka ise kuki mu bitekere ngera niyo mpamvu ugira ngo uri muhanuzi yaguhanuriye bazamubwire hehe Jena rashatse nakoze ubukwe. Wa nyine byarapfuye. Byarapfuye. Kwapfuye byari biriho. Eh. Kandi abantu babatekereza uko mama Sava ni mukuru, mama Sava ni muto. Cyo ni cyambere. Mama Sava ni mukuru. Oya ntago ndavuga uyu nguyu. Analisa munyana. Ndavuga uyu. Apana wo muri filime. Ndi muto, imyaka 28 se ni mike. Ntago ari mike mana. Uziko mukanya narindi muri dusha ndi kwibaza ukuntu abana bavutse bibiri bafite imyaka 24. Muri bibiri? Igo mana. Wewe uwo muri 96 gatandatu. Yego ko Yesu. Byanyabyo se? None. Uri ya muhanuzi ko ashobora kuba ariyo bye koko byanyabyo. Harya papa Sava no muri kangahe? Ntabyo. Yavuze ko aheruka mu minsi 95. Nanjye ko sinzabisubira mu Sabine. Aheruka 95 utaravuka. Niko yabwiye Radio Rwanda. Nibyo ni ikiganiro akoreye kuri Radio Rwanda. Igo koko ni naravuka niba nyine niba tubwije kuri nanjye ntabwo nzasubira mu rusengero vuba hari igihe ubona cya burundu cyo gushaka cyangwa igihe ntarengwa cyo gushaka cyangwa kitari cyo gushaka ubwo ni nka ryari nyine ntarengwa yo gushaka ningira imyaka 35 kubera iki kubera ko numva nyine nzaba nshaje ayoye nzaba nyine nzaba ntangiye kugira imyaka yo kurwara nkumva nyene umuntu ndwaza ariko umva numva mbyibashirije nyine yo kwitabgaho guhabwa makeya kuri 35 hanyuma se kuki papa Savarya arayifite we arayifite kuki ubundi bya bintu byakubabaje icyakubabaje nuko yabihanuye cyangwa icyakubabaje nuko yahanuye papa Savarya cyambaje nuko ari umuhanuzi udatekereza kuri kandi uvangirwa cyane ushingiye ku kivuga ko yavangiwe nsubira ni ibikira ari guhanura erega ubuhanuzi ubuhanuzi butari mu bwenge umuntu yemerewe kuvuga yuko ari ubutuburano cyangwa ari ubuhanuzi bwa nyabwo igihe cyose ahanuranye ubwenge buke yari afite ubwenge buke ntabwo ahubwo nabwo ntabwo akoresheje bantu b'imana nareka ubuhanuzi butaye mu bishingo bura nta buhanuzi burimo niba yarumvaga kazanambonera nta buhanuzi bugicana kuri YouTube ngo abantu babwemere niba yumvaga kazamboneraho hiti ngungu rusengero rwa rumenyekane sha rumenyekanye nabi wa mugabo we rumenyekanye nabi pe ubu bizwe nabo busha abantu yahanuriye abagana bakanashakana nibo bazi ukuntu bimeze uzi ko abantu nk'abari abahanurira abantu bagashakana ariko nje uyu mugabo ngiye kumutega iminsi n'Imana imbabarire abantu bazava mu rusengero rwe sibyo nibo bazamenya ukuri kuri uyu mugabo ariko igihe cyose ukiri kumwe nawe ntushobora kumumenya yakoze iki ntabyo nzi uzabaze Emmy wo kugiye niba ufite ama screenshot n'ama screenshot ntabwo ari postinga kuko abibona afite ibintu harimo izawe se ntazange zirimo nyine apostinga iriya boro iriya video mana nanjye arabinyoherezaga ngaseka nkajya hasi none se kuki nta buhanuzi bukemerwa muri iki gihe by'umwihariko buca kuri social media kandi Imana ivuga bitewe n'igihe impamvu butakemerwa nababwiye ngo nyine iyo uhanuranye ubwenge bwe ese sabe uri umuhanuzi sibyo cyende umuhanuzi ukaza ubu ni dusoza ikiganiro rahita utaha urahanuye cyane umuntu ntago mita nta uravangiwe oh la la sha bikalacho ne uri umuhanuzi ukaza ukanyegera ukambwira mama Sava ukuyeho mikro ukambwira iby'Imana ikweretse ubuhanuzi icya mbere batubwira yuko ngo hari abantu bazirikanga amasezerano isezerano ryawe akarizirika erega twanigishijwe nawe ibintu byose mujye mubyemera tubibabwire mu mwana natwigishije nawe niba uri umuhanuzi kunyongorera ukambwira ubuhanuzi bwanjye ntabwo byaba byiza kuruta ku kubwumvikanisha isi yose ubundi si ubufite tageti iki kubuhanuza ari ubwanjye kububwira isi yose bikumariye iki
hanyuma se mu bantu nicaranye nabo cyangwa mu bantu bari bubwumve ku social media urishuba ko abantu bose bankunda ku buryo niba waranyigishije ko bazajya kubuzirika nta uzajyayo none se nagutekereza yuko hari igihe imana ishobora kubivuga ariko ikabivugira mu muntu akabivuga nabi ekambwire sabe bishobora kuvugwa ni imana imana njyewe nsenga reka no kuvuga imana zanyu imana nsenga reka dusenga imwe nyine ngereka mvuga iyo nsenga imana nsenga ni imana izubwenge iziko mama sava nakunda ibyo bintu iziko mama sava umubwiye abantu zihari adashaka kubwemera njye ibintu mbwire muri rubanda mbisiga hariya nkigende dore impamvu byankurikiranye nuko eri zikamera sinzagaruka mu rusengero adepe wayivuyemo betesida uyivamo kuri umupasteri waguhanuriye naho uvuyeyo harasa narindiyo eh yaguhanuriye azgusanze hanze yagusanze mu murimo sabe na uri uranjagaraza neza kuvuza baraguhanuri yagusanze mu murimo nari nagiye kubasura abwo se buriya niba naragiye bwa mbere akitwara kuri atekereza yuko nzagaruka abakristo se wenda niba nari kuzatumira sabe nkambwira ngo tujyane gusenga arumva bizabaho uwo si ngewe wenda wowe si wowe ufunga mutwe ku idini wajya ngo muri katolike niho bakuziritse oya si ukuvuga ngo muri gatolika urusengero ruri mu mutima rwawe uzagumana urwo ngurwo ntabwo ujya gusenga ngaho nyamakuru arabaza ntabazwa sabe nawe ntujya usenga urabyeretswe se ari uwaguhanuriye ari wowe muravangiwe nta buhanuzi n'ubumwe mama sava yemera se njye nemera ubuhanuzi kuki buriya wabuhakanye rero bira nta buhanuzi burimo mana bira ni ibintu biraho ngaho nyine ni ukwesti icyatumye se utabwemera ni ikihe ni uko uwabuhanuye yabuhanuranye ubwenge buke njye se ugira ngo ndatinya kubivuga ahubwo ni iyaba abakristu biwe mbiyame ko babivuze se mu rusengero bagahita abantu bakavuza indiri bakavuga bati nibyo hari umukobwa uri kunyurira nawe ndagushyira hanze niba uri umudamu ubimbwire reka akora abantu bagira ngo bari wakomerekeye mama sava uzi yuko ubivuga ugahita urakara ako ntakomereka akuzi kugira ngo ubone utaramiweho n'abantu isi yose igutaramiyeho buri wese avuga ibyo ashaka buri wese avuga ibyo ashaka bikwangisha bagukundaga se bite se buri bwe mu nteranya na sheri wanjye papa sava iyo binteranya na sheri wanjye wanyawe wanyawe ese urabya wumva muri wowe abyamera bite uramutse ushakanye na papa sava koko ntabwo byakunda ese kubera icyo uvuga ko bitakunda ese papa sava ari singo nawe uri singo papa sava ntiyigeze antereta ntabwo yantereta uwo munsi ngo buke tubane ntabwo bishoboka nyine ni porosesi porosesi y'ikizi ushobora gufata icyumweru ufite imyaka icumi imbere yo guteretwa kugira ngo nzabashake imyaka icumi kubera ikizi papa sava ubundi papa sava ni nka musaza wanjye ntanubwo ibyo bintu twabigerageje ntacyashoboka reka nakubwiye ngo aranzi ku buryo papa sava ko ari mubi umuntu yameze nka musaza wawe burya aba ari umuntu mubi cyane ku buzima bwawe abakomeye abakomeye ariko n'ubundi papa sava arakomeye ku buzima bwanjye wowe umufata nka musaza wawe njye mufata nka musaza wanjye kandi nk'umuntu mukuru ngira inama nagendera hapana mukuru se ku buryo mutashakana mama sava se uko ukiri kwinsista kugushakana nawe byarahanuwe sinakubwiye ko uriya nta bayobozi burimo uriya mugabo yaraganiraga ntabwo yari ari guhanwa sabe uzi ko mpagurutse mu kanya ikanzu yanjye iraturika ndakwihorera urahagurutse ikanzu yanjye iracika hano hehe ikanzu yanjye iracitse iki kiyobo kiganira ndasubira mu rugo ariko mfite indi myenda mu modoka ni iki byakoze ku buzima bwawe kuba byarahanuwe bigasakazwa ku mbuga nkoranyambaga ni iki byangije ku buzima bwawe byarambangamiye icyo ni icya mbere ikindi byagize efembi ku kazi kanjye wa mugabo we reka nkubwire amahirwe wagize ni uko papa sava ari umuntu mukuru iyo nirukanwa kubera buriya buhanuzi bwawe kandi nabyo byarashobokaga ni izina ry'imana ntabwo twari gukiranuka kuko nka papa sava ashaka gutekereza yuko mama sava ari ibintu agiye gukora gukina n'umupasiteri ariko n'abishyurwa amafaranga ntabwo ngiye ntabwo ibyo bintu none ese uko utahise usaba ijambo mu rusengero
ntago nabikora kubivugiye hano se wari gutsaba ijambo kamubwira tu pasite ari kubishobora kushobora kubuvangiwe sikuru byari kuba birenze none ibaze hasohotse iriya video ibaze iyo hasohoka video ndi gushwana mu rusengero na pasteur ari kumpanura oya ntago ari gushwana ari gufata ijambo ukabivuga mu kinyabupfura tukuziho ntambwire tu pasite hariya rero ntago mushobora kuba muvanye niba nabuze controle nkananirwa no kumuhagarika kuvuga kuko byarananiye kumuhagarika kuvuga kandi bimbangamiye ibintu ari kuvuga nabuze controle mani tsigara nemera nibyo ari kumbaza nkanabizi ati yaguhaya akabizo ngo yampaye akabizo uti yego akabizo we ati nibyanya byo ntabwo ari filime byo bireba nyine ntugatekereze ko ari filime biriya bintu mwa mukina aki usubira gusenga uje kumusozi ese afite abakristo benshi ukurikije ko afite abakristo benshi biyubashye mana yanjye hari abantu benshi babibonye babifata nkaho ari ukuri babifata nkaho koko bigiye gusohora cyangwa se hari umugambi runaka uhari wo gutegura ubukwe gira message ubaha bantu banje nshuti zanje murabizi ntago ndu umwana mubi narwo mvuga nabi ako umuntu nange umuntu ambabaje sinyamfa kubabara ntago ntago ari by'ibintu byose byavuzwe ntago nenda kubana na papa Sava ntago ibyo bintu twigira nibi naza mu nzozi mama Sava zatokesha ibyo Sabe sinzi impamvu abivuze Sabe nawe none se biramutse bije mu nzozi rega nuko kugira ngo abantu bumve neza ko ibyo bintu atari byo rata mwana Nibiza mu nzozi data nago byigeze bibaho nta nubwo tubiteganya ari ibintu duteganya nibura buri ari ibintu duteganya twese twari guceceka papa sa kuri radio Rwanda ntago yigeze yerurereka yaravuze terega gemeruka mu rusengero 95 nje none se ari kwerura ku bintu atazi ninge wagombaga gukriyaringa kuri iki kintu nkakibabwiraho ko papa sava nawe yibonye hariya ntago uriya munsi ngiyewe nagiye gushaka video ndende ndayibura kandi umuntu ayinyoherereje ejo bundi abivuga akoma masavu shaka korari ibiceri abivuga nawe ugiye kunkora mu bwonko rero intese Papa Sava will be your husband. Ibi ndabiguhanuriye. I prophesy. Papa menye ko hari umuhanuzi kigali. No, there is a prophet in Kigali. Hallelujah. Yesu yamamare niyamamare. Prophesy. Vuga ngo turambuka. Turambuka. Prophesy. Say amen. Papa Sava. Papa Sava. Imani muteretse mu rukundo rwawe. Nta nubwo agira. Ibaze ko nta nurukundo. Ibaze ko wageze aho ngaho koma amashyi. Yaravuze ngo kutavuga amen. Sibyo? Uraceceka. Aravuga ngo kutangiye kugira ubwoba papa mama Sava. Ngo babwiye iki? Ntabwo mbizi. Aravuga ngo Imani muteretse mu rukundo rwawe. Ntarwo yarafite ariko Imana irumushyizemo oya da bitewe n'ubuhanuzi ariko iyo mana nayo uhita ukoma mu mashyi iyo mana nayo iraciye wese ukoma mu mashyi iyo mana iraciye kubera cyose ukoma mu mashyi nakubwiye ngo amaze kuvuga ibyo bintu byose nasubiye inyuma banza urebe video itangira kandebe kariya this one put there hari ubukwe bw'icyubahiro bumanutse there is a way oya tuzamurebe kandi tundarongo yego nari mbonyeshe Aho nari mbonye umugabo. Ako bitse. Aha. Ikintu kigutunguye. Iya wa surprise. Papa Sava ni usaba umugabo wawe. Eh, uhita usubira inyuma rero kan. Yesu subira inyuma njya kugira abantu kugira ngo nacice karanga mama. Uti turapfuye turapfuye. Bavuzemo amen. Barakugarura. Papa Sava will be your husband. Ibi ndari guhanuri. Mama. Papa Sava. You are a very beautiful wife. Uzuye ko wageze aho wemera mama Sava? Nago nayo nemeshu. None se ko hariya nari nacanganyikiwe mani. Hariya ni izina ry'Imana nayo tayi control. Wageze ubwo utangira kugira gutya ngo. Nageze ubwo mfata umwanzuro wo kwemera ibyo bambwira byose. Kugira ngo bive mu nzira barangize ibyo barangiza mbabwire ngo wasibiriya video. Nta kintu kimwe nari ndi kwemera nibyo yari kuvuga ntabyo nari ndi kumva. He's not serious. Araza kukurakarira. Profesinga ibi cyariko. Ubukwe. Ese bundi ko atabyihanurira. Ni umusore
Eh, habuze gato yabwa tavuga mama Sava. Imana inyeretse ko. Ari nje kandi ashobora guhita ubyemera. Umuntu mbonye bwa mbere mu maso yanjye. Hey. Nakumbwira kasa. Imana igira ukuntu. Oy. Imana igira ukuntu ikora. Aya. Ya mana yiraciriritse. Nyamavu mbabwira ngo mwisi dusenga imana zitandukanye. Nubwo twirwa twivugishwa ngo dusenga imana imwe. Dusenga imana zitandukanye. Oya nimwe. Nimwe ahubwo abantu barayibeshye. Arabayibeshyera mama Sava. Ntabwo avamo zitandukanye kuko nimwe. Keretse niba hari usenga ifite ukuntu yita. Njewe nta yindi nsenga imana nigishujwe na data na mama. Sibyo? Nsenga imana amadini asanzwe asenga. Ariko hari umuntu uvuga ibintu ukareba imana asenga ukayibura. Ukayibura pe. Papa safasa mwabivuganye hiki. We ubwe nyine nyuma yuko ubuhanuzi bugiye hanze. Urumva byari kumushimisha se? Kandi ngenda mwumva. Icya mbere yagombaga gutekereza yuko nshobora kandi gukina ku izina rye. Sibyo? Yego. Icya kabiri yagombaga kwibaza niba banyishye kugira ngo nge kubwirwa biriya bintu. Yego. We nyine yari afite impamvu nyinshi zo kurakazwa na biriya bintu. Ntabwo byamushimishije. Mwavuganye donko arakaye. Arakaye. Hako nawe ni umuntu mukuru yagombaga ku cya mbere social media arayizi. Ariko hano ni mu rusengero si social media? Atari social media se byagiye hanze nta social media bakoresha. Ahubwo byari byabereye mu rusengero. Byari pranka se? Ari na pranka byamubabaza. Nyine ari pranka ahubwo byamubabaza kurusha ibindi. None se shaman reka nkubwire. Uyu mupasiteri yarampemukiye nubwo wadashaka kubyumva. Ariko uzi ko wambwa n'ibi yari. Ariko n'umwana mubi. Byarashobokaga ko Papa Sava itarakara avuga ati rero. Yagombaga ibintu ntabwo agiye na kino n'umwe. Ntabwo nabyihanganye. Mvira muri filime. Subwo bibaye. Umwari cyase umusaba imbabazi wamubwije ukuri gusa byagenze gute? Ngiye naramubwiye wait ifata umwanya mutoya. Fata igihe ubanze urebe ibintu aho byerekera. Bisi nari gukora iki? Ni kujya kwisobanura ku bintu man. Niba uriya bari na video nyine yavuba. Yavuba. Nta n'ubusobanuro bwinshi nari kuba mfite. Ariko video ya kera nene narasabye yuko none mfite na message mbwira umwandikira pastor mu guti sibe ibyo bintu ese tubaye serious ubusaba pastor ko asiba video ko ibangamiye ubuzima bwite bwawe nakazi yabikoze hehe nubira cyaryo oya donc yabikoze cyangwa kubwiye ngo iki yarambwiye ngo barayisiba birangirira nubira cyaryo nyuma vumba bwira mana uriya mugabo he is not serious ntago ari umugabo utekerereza abandi urikunda kandi sibyo ntago ari byiza kuba selfish. Amprisi none witwa ko usavinga abantu benshi cyarimwe ukeneye abantu bakubonamo imana bo bintu uri guhereza abantu ntago bituma abantu baza ku mana. Reka noneho tubikuremo isomo. Ibi bidusugirihe isomo mama Sava. Isomo mugomba kumenya. Ntago izi nsengero twirukira zose ari nziza. Ntago ari nsengero ahubwo. Zose ntago ari nsengero. Abenshi bari muri business. Ntabwo nari nzi ko mu rusengero naho habamo mani ubwo yagize views igihumbi aje guhangana na Sabe wa wa none se niba ari celebrating as igihumbi urumva abantu igihumbi barayirebye ejo noneho nka Clapton Kibonka agiye akamuhanurira yatagira ibihumbi bitanu cyangwa icumi urumva bari gutera imbere twebwe twagiye gusenga tuzi ko tugiye kumva ijambo ry'Imana undi ari gushaka views undi ari gushaka views what the hell hari wirakara mama Sava kandi ngare fanta wirakara waruki duhe isomo kugira ngo kuko hari hantu aho hica abantu kandi babanyabwenge bakurikiye umuntu ba cyane cyane kandi none none hano kuri social media umuntu bira akavuga ati ariko uwazaje none ko ashaka kuzampanurira ikintu cyanyacyo abantu bakunda ubuhanuzi batitaye ku binyoma bivamo mani byatumye ninjira muri mu buzima bw'uriya mugabo simuzi cyane pe sinanabikunda kwinjira mu buzima bw'umuntu ariko byatumye nshaka kumenya byinshi kuri we shareka mbabwire nimusajya mujya gusenga ujye gusenga uvuga ngo ngiye gusenga impact imbi zose ziri buze nibura ziza ruko nagiye gusenga nizize kuko ubu ni ingaruka z'uko nari nagiye gusenga nizo ndi makara uri mu ngaruka z'uko wagiye gusenga mu ngaruka z'uko nagiye gusenga iyo utajyayo uba wimereye nka shema hano ugeza ni verseri Shemangiza anniversary. Chan. Happy birthday honey. Nago nabimenye. Imyaka 41. Ni mike. Yego. Nataragira so asa natarashaka. Nuko. Urumva. Ujye gusenga ku buryo n'ikintu kibaho. Kibi cyabaho. Cyabaho kuko wagiye gusenga.
abana ejo bundi bavuze amagambo menshi ndavuga ese kumwamba intewe muterewe mu rusengero iyo mutererwa mu kabari bakamfata video nasinze ndimo ndayagara cyangwa yama video asohoka abantu bambaye ubusa cyangwa iyo abari bariho biri bitandukanye neza n'ibyakubaye biratandukanye sabe iyo video yasohotse bambaye ubusa papa azabashaka guhita avuga ati mvira muri team kimwe n'ibindi bikina ku izina rye oya erega papa azaba nawe ushaka gusanga afite sheri video yanjye yasohoka nambaye ubusa yemerewe kunkura muri filme kuko naba ndi kwangiza proje yiwe ibi ngibi se bivuga izina rye ibi ngibi ni ibintu nawe yakwicara akavuga ngo hari icyo wendi umuntu yashakaga hari icyo mu pasteur yaragamije ntagaragara ibintu ndimo ibi bintu ntagaragara ibintu ndimo ni ibintu byangiye ariko ntari ndimo ntishoyemo izina rya mama Sava rirajagaraye cyane ku bagabo ibi bintu zabivamo gute abaye bagabo bavuga kuvuza kuri runaka nari runaka nari runaka murakundanye ntibikunze harundi bari muratandukanyeho mugabo se mwakundanaga bavuga ko wanamutwaye undi mugore sibyo ko bisabaniye ko igihe cyose ntarashaka umugabo nemero gukundana n'umuntu nshaka yaba afite umugore cyangwa atamufite oya abafite abagore bajye bagenda nimwe muduteze ibibazo undi n'imyaka yanyu ni abagabo bafite abagore mutera imyaka ko mwakundanye se ntagutera umwaka nago yari afite umugore nge sinigeze nkundana n'umugabo ufite umugore niko bavugaga nakundanye n'umugabo nasanze imihanda nanjye nsanga imihanda umenye nyuma uko byagenze yatandukanye n'umugore nkuko nanjye natandukanye n'umugabo ako mwari mutarabona divorce cyo gihe ubukiri umugore w'umuntu aba akiri umugabo w'umuntu ibigushiremo sabe bimpezemo biguheremo uzajya ku murongo ryari mu kijyanye n'ubuzima bw'urukundo kugira ngo abantu babone neza ko mama Sava nta muntu ukwiye gufata izina rye ngo arihuze na runaka na runaka buri muntu agufataho ijambo kubera ko ubona nta murongo ufatika ufite mu rukundo njewe ni nawe mpamvu buri muntu kumvugana n'umuntu nta kintu bintwaye kumvugana ko byaguki gutwaye se ikibazo ni ukuzanamo ibi bintu byayo mwigize abahanuzi badashinga warangiza ukabishyira muri social media sabe nibahaguruka ejo ndakambwira bakavuga ngo mama Sava akundana na Junior Agiti cyangwa na Runaka Junior Agiti afite umugore tonde ndi kuvuga abagabaga oke na mvuga nde ngaho uravangiwe oya mvuga mbwira undi nyine n'urugero nayo ntanze emi Rwanda ikinege emi oke nibavuga ngo mama Sava akundana na emi nubona naje aha ngaha kubivugaho ntabyo nzavugaho wapi ariko iyo ushyizemo ngo icya mbere abanyafurika twizerera mu madini sibyo iyo ikintu kizanye muri afurika ukakizanamo imana bahita bakuba abantu mani nyine bahita bumva ko ibintu uvuze ari byo ari ikiganiro mperutse kureba cy'umugabo bita niba ari Dr. Rusa w'umupanafurikanisite ego yavuze ijambo aravuga ngo waturinda amadini n'amashyaka twakundana ariko ngerekana ivugira amadini kuko ariho wakomerekeye waturinda amadini mu bigaragara bishobora kuzarangira udasubiye gusenga ntabwo nzasubira yehova cyeka igikomere mfite n'igishira kandi kiracyari kibisi noneho ubu nta n'uwanjyanayo kiracyavirirana umunsi wo kuza nizanye numva nshaka kujya gusenga ndashaka kukwereka ahantu uzajya usengera nzajya mpamagara nde tujye kubyinara guceza oye nzajya nsengera iwanjye mu cyumba umuntu umwe azatuma uva mu rusengero umuntu umwe agiye gutuma uva mu rusengero umuntu umwe ibaze kuba ari umuntu umwe ariko isi yose ikaba yarabimenye ariko uzi ko n'umuntu amamagara akambwira ngo madamu wa papa Sava muri n'abagore nukuri ko imana muri abagore kandi na sabe ubundi wese wabimbwiye ntabyo nakubwiye mama Sava ega nawe sinjya nkwize asa ubwo nkora iki nshinga urusengero se basi njye gusobanura ko ubwo buhanuzi bwari bupfuye bwari bupfuye mama Sava ubundi umugabo w'inzozi zawe ntamugabo w'inzozi zawe erega nta mugabo uba mu nzozi zanjye nta mugabo uba nta mugabo w'inzozi zawe ufite wifuza kuzashakana nawe mu nzozi zanjye nta mugabo urimo mwiza muremure ufite imeza gutya bimeze ibyo ntabyo ugira wowe ibyo ni byihorere akosha uzi ko wakomeretse koko mugabo w'inzozi zanjye umugabo w'inzozi zanjye azaba afite ikofi nta kindi ni ukuvuga ngo wowe ntabwo ari bya bindi ngo muremure ngo wateruye ngo w'inzobe ngo wambare neza ngo kositime uwo muntu ntawe nshaka urashaka umugabo ufite amafaranga
tutazarwanira bitanu njewe niwe nivugiye umuntu tasaje duserera ngo nakwibumbi 50 kuri konti cyangwa ngo yabikuye ngo ndakare ndare nasinzire ngo umugabo akwibumbi ngo ya moto nago yabine ngo ze kongarurira 700 ngo yawo ntawe nchaka we no kuvuga ngo kwa kundi umuntu asengera umugabo abibwira imana ati ndashaka ko ntago nyansengera umugabo nje ni cyifuzo cyanjye gihe uri imbere y'Imana nuko nyihera imigisha mu kazi ikanyihera amafaranga nta mugabo yisaba kareka ngira ibyifuzo bibiri abana banjye ibakuze n'amafaranga ubundi bindi mbibona nk'ibibambwe nta mugabo ntashwe shasa be ni numva nshaka umugabo nzabikubwira uzambwire tumushakire nzaza ku isimbi mbabwire ngo mwancake umugabo ufite ireko ariko nubwo bishatse yaritambutse 0.78 eshwe ufite amafaranga uzi ko ashaka kumpa akazi ntakorera amafaranga apana umuntu nta muntu ntereta nkeneye mwabantu amaye nakoze mama sa ntawe nkeneye byaramwe uzi ko wagira ngo warafashwe mfatwa nande ko nafashwe mpiri ni ibiki ni gute umukobwa mwiza nka mama sa avuga ngo nta mugabo akeneye nawe nkeneye umuntu umwe wemera gukundanya nawe ninde mu buzima mama sava umwe mwakundanye byanyaga nakundanye n'abantu benshi oye umwe wemera ukavuga uti uyu nguyu naramukunze abandi narababeshyaga no umugabo twabanaga abandi warababeshyaga ntago nababeshyaga nese ko yagiye urukundo rwanjye yararujyanye urwo wabukundaga rwagiye buryo iyo ugiye urukundo rwanjye ndusigarana ruri furu urwo wamuhaye se nyine ubuvuga ngo nararuguhaye na ibyo ndakubwira ko sinduguha umubeshye uguhaye nte ntago mba nkubeshye iyo dukundanye murabibwirana gusa turabibwira oya ndanagukunda mba ngukunda none se ubundi gukunda ubi usobanura gute ubu umuntu wawe muhaye iki kugira ngo abone ikimenyetso ko kumukunda njyewe rero umuntu nkunda si ubu ni ikihe kimenyetso ra ikimenyetso ni uko mpamagara nkakwitaba ko sinjya mpfa kwitaba fone ikindi cyangwa izina ryo kore saving aho kwa kundi nkahita nandikaho akazina keza ka danje buriya ngira utuntu tw'utuzina twa danje ariko biriya birikiza fata umwanya biriya barabiroga ahubwo birikiza fata umwanya nkakwandikira utu message twiza nkagutera imitoma ugacanganyikirwa iyo ubuteka mutwe ariko ntabwo ari ubuteka kuko niba ari ibyanyabyo iyo agiye hari ikintu kivide gisigara muri wowe uragenda nsigarana urukundo rwanjye nka rusevinga n'abandi ubu ni ukuvuga ngo wowe ntacyo wahombye abo mwatandukanye ntacyo wahombye buriya nta ex ngira njye nta ma ex ngira n'uwo mwabyaranye iyo dutandukanye njyewe nawe twatandukanye dira ibirangiye biba birangiriye aho ngaho cyakoze wenda uwo twabyaranye kuko yanankoye mubara nka ex buriya ngira ex umwe mu buzima abandi ni ibihumbi byabaye ibyo aribyo byose baranyica ese umuntu inoti ya 5 ugomba kutugaruriza 1000 dushingiye kuba ex bawe watugarurira bingahe ngomba kubagaruriza 1000 muraguhaye inoti ya 5 dushingiye kuba ex wagize ugomba kutugaruriza 1000 hagasigara umubare w'aba ex cyangwa ukatwongerera 1000 dushingiye kuba ex watugarurira ngahe cyangwa watwongerera ngahe ari wowe ndi buguhe izihwanya n'aba ex banjye uri busigarane yego nasigarane 1000 nkaguha 4 mama sava yako nakugenga abandi bose imbere hariye harfa nyine nawe yavuye mu nzira n'ibintu biba biraho byarangiye buriya umufata nka hari umujama mwaye jama turanahamagara na habugira imeze bibeze bite wa muganise n'ukuri none se ubwo wa mugani ninde hari umugani uvaho ngo urumva ngaho yagize gute ngo niba ngo gira te ngo agira te ibyo bintu rego umuntu abahaza ngaho mu ex yaciye bazakubwira mu buzima bwawe rakaraka ngiye dutandukane nongere ngiye ugire oh yashaka biba birangiye sha mama sa mama ariko rano ngo tuba twaragize umuntu aciye mu buzima umuntu aciye turabikata muri nda habirenewe mama sa reka dusoze isomo rimwe rikomeye ukuye muri ibi bintu byakuvuzweho mu rusengero bikagira ubwo bijya hanze ni irihe ngiye kuvuga ikintu gikomeye pe buri wese akisobanura uko abishaka
niba mu 1994 mu nsengero hari cyema abantu muri 2024 nkaba nkomerekeye mu rusengero urusengero sinzu y'Imana urusengero ni amatafari duhuza na sima n'ibiki byose kugira ngo duhuriremo dusenge ariko ntago urusengero ari uzakura Imana ntagare oya urusengero ni ibintu bisanzwe ntazajye nongera kunkanga ngo yagiye mu rusengero Imana yamubwiye ko Imana yamubwiye oya urusengero ni urusengero kubera mwe umuntu bishaka rugera urusengero kuri buri muntu ku muntu kugitike ariko kuri nje ntago rukira urusengero urusengero ni umutima wanje byararangiye washyize akagufuri yitwa Mama Sava nibyo ngibyo nkasezerana nzasezerana muri jardin bizababaza papa wanje hari n'ibintu bigezweho byuko ufata umujama wakagusezeranya uzampitemo ngenza gusezerana kuko nta rukundo ariko nakomerekeye mu rusengero mwumve ngo iki kintu cyarankomerekeje nubwo nta nyine bitani ngombwa kubibabwira ariko narakomeretse yihangane Mama Sava wagenda kumva kubera yuko hari n'umuntu wagufataga ukuntu uyu munsi ugufata ukundi kubera amagambo y'iminota ibiri guza mu yavugiye mu rusengero abandi ngo Mama Sava nayo ngo yirwa yiruka mu bahanuzi bro reka mbabwire njyewe njya gusenga ikindi ubuzima nakuriyemo njye mvuka kwa pasteur ubuzima nakuriyemo twatojwe gusenga njye natojwe gusenga kuva mvuka nahuye n'abahanuzi ntago rero nahagarara hariya ngo mpakane ngo abahanuzi ntibabaho cyangwa ngo bahanura bose ibinyoma oya ariko iyo uhanuye ibinyoma ndabikubwira kandi mpita nkubwiza ukuri ko utari umuhanuzi ubwo rero nawe pastor Kim ntago uri umuhanuzi bigushiremo yitwa Mama Sava niyo twakiriye uyu munsi twagira ngo tumubaze ku bintu bigiye bitandukanye ibyo yanyuzemo ibyo yavuzwemo akazi twakavuzaho gake kubera ibibazo none dore dusoje ikiganiro urakaye oya tuzakora ikindi vuba dukoze dusoje ikiganiro urakaye ariko kandi ni ukuri mpora nisekera uhora use uhora use ni umwana mubi uhora use kama Masava kandi humura nyagasana kugirire neza ibyiza biri imbere kandi Imana izaguha umugabo wa nyawe ntizaguha abahanuzi yego sibyo uwa nyawe genda muzi abantu bashakaga babahanuzi mbuzagende bababahe ngiye Imana izampa umugabo kandi hari giye bamuhanura umugabo agahita aza koko byanyabyo Erega nidira abantu basigaye bakora. Nuse niba babivuganye ho. Yego. Ati wowe. Shema akagenda akabwira umuhanuzi ngo umpanure. Uvuge ngo ngewe uvuge ngo ngewe Imana inyeretse ko uzabana na Shema. Umuhanuzi akabimbwira nuko bukahita bo. Shema kandumbira koko. Nta muntu ugishobora gutereta basigaye bajya mu bahanuzi. Oh yes. Cyane. Nawe rega wagiye niko babibonye. Ubwo nange uzikari yo mpamvu. Bagufata nk'umuntu wagumiwe. Hako ndanagumiwe. Aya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  Mama Sava nyagasana kugirire neza kandi byiza biri imbere uri umukobwa mwiza w'umuhanga muri sinema benshi baragukunda uko byagenda kose uwanyawe azaza igihe cya nyacyo ntago azazanwa n'umuhanuzi nanjye nishimiye cyane 1M twujuje kujuje ku isimbi kuzuza n'inzu twebe ntago tuzuza wane ya mugusa kuzuza n'inzu za kuzuza inzu kuzuza inzu twahaye umuntu buriya byose ndakurikirana nubwo tumaze iminsi tutabonana ariko man nkunda achievement yawe nkunda ishya kugira noneho hari ikintu ndi kukwigira muri iyi minsi muri abantu babiri ndi kukigira mwumva ibintu mukabyumvira hariya mugakomeza gahunda noneho ngiye birambawe nyine banza nyine mugakomeza gahunda nkaho nta kinyarwanda wumva sabe mani ibintu sabe uzi ko ejo bundi numvaga noneho ugiye kugaragara nyine ukavuga noneho nkavuga ikizi kavuga ko nyine uriya mukobwa wese sabe yasenye si mwabibonye anyway kuri 1M ndatekereza narageze mu ruhare rutoye kutambwira ngo warakoze ndeka ngo yemo mobile money yanjye oya mpa wowe kore yanjye Mama Sava wakoze nyagasana kugirire neza mwakoze abantu bankunda mukore follow kuri Instagram yanjye yitwa Analisanido ikindi mujye kuri Nitegeka Gratia mukore subscribe kuri YouTube mukore subscribe mwongere abantu bamaze iminsi badakora subscribe sinzi ikibazo mufite mushobora kuba bamaze iminsi bafite ubunebwe
kumufite ubunebwe nimuze tuzikora ariko urashobora gutuma ukandaho kabiri hanyuma uvuga ati eh kwagarasa nako ndakandaho ukanzo kabiri itiva papa savara kwica wayikanze ntiyongere gukanda wayikanze ntiyongere gukanda ariko papa sava team papa sava iri kuba tegurira ibintu byiza ikindi mwabonye yuko twabaye benshi biraryoshye muri papa sava ngangire nako mukore subscribe batare ikoze murakoze ngangire mukande subscribe ngakoze mama sava